Wakoze videwo zigera muri zingahe? Ngawe zimbwire nawe. Shanenge. Nenye. Ubu se enye zose bazakureba? Wifite icyizere cy'uko bazakureba? Arushye ntabwo navuga. Nyine uba ufite icyizere cy'uko bagiye kuzakureba. Kubera iki se ubundi bakureba? Barandeba nyine. Nyine kubera iki bakureba? Kugira ngo baseke. Ujya usetsa abantu se? Yareka ye, kuki wifashe ukoze? Ndarushye. Uba urushye? Oh, nta kibazo, buriya nyine bazakurebe. Uyu munsi se noneho kuki waje wambaye neza? Nuko Imana yabishatse. Imana niyo yabishatse ko wambara neza. Ndabona wanajyanishije, wajyanishije pe. Nikoze ishati isa n'ijipo. Oh, sawa rero, Yesu aguha umugisha. Ni n'akahe gashya se wabwira abakunzi bajya bagukurikirana? Ni ukunsharinga. Bagushayiringe. Bansangiza abandi bantu bo hanze. Bagusangize n'abantu bo hanze. Bampe n'abaterankunga agiye muri situdiyo. Ubone abaterankunga wigire no muri sitidiyo. Ikindi, bakande comment na subscribe. Bakande comment na subscribe. Nibyo. N'ibyo ngibyo. Hari ubwo se ubakunda? Abakunda. Urabakunda, urabemera? Yego cyane. Tano kwa tano. Mbere cyane. Imbere cyane, imbere cyane. Hagiye watubwiye ko bisobanura iki? Ndabyemera cyane. Ni ndabyemera cyane. Okay, sawa rero, wakoze, Imana iguha umugisha. Wakoze kwemera kugirana ikiganiro natwe. Yego. Uwiteka aragukunda. Kandi aguhaze uburame. Yego. Agukuze neza. Azakumere n'Umwuka Wera, ndetse azaguhe n'ubugingo. We, sibyo se? Nibyo. Urakoze cyane, urakoze cyane, urakoze cyane, urakoze cyane. Yesu aguha umugisha. Yego. Akavidewo y'uyu munsi irashekeje gusa. Banza ushyire iriya comment, ariko urara uyishyize ubundi kubera utinda kuyishyiraho, mba nayikoze. Ubundi njya kuri phone ya mama ndasanga itarageraho. Byose bishobokera abizeye Uwiteka bakihanganira ibibagerageza, kugira ngo nibamara kwemerwa bazahabwe ikamba y'ubugingo ry'Imana yasezeranije abantu bayo bayikunda. Amen.